Inzego bwite za leta, nyakubahwa meya, turabashimira cyane muri gahunda zose dufatanyamo. Compassion ifatanyije n'amatorero dukora gahunda nyinshi cyane, harimo kurwanya ubukene biciye muri ibi bikorwa byo gutanga inka, gutanga amatungo magufi n'ibindi, harimo kurwanya abana guta amashuri, harimo gushyigikira ibikorwa by'amashuri by'abana kwiga no kubona ibikoresho, harimo ibikorwa by'ubuvuzi, kuvuza abana barwaye, kubishyurira mituweli kugira ngo bashobore kwivuza, kubakorera isuzuma rusange rya buri mwaka kugira ngo ufite ikibazo kigaragare hakiri kare kivurwe, ndetse abana barivuza bakageza no mu mahanga, mu bihugu bya kure, mu Buhinde n'ahandi, bitewe n'ikibazo yagize, kubera ko tuzi ko roho nzima itura mu mubiri muzima. So ubuzima bw'abana tubwitaho cyane, ariko nanone tukita cyane ku bikorwa by'iterambere. Ababyeyi bibumbira mu matsinda ndetse n'urubyiruko tukabatera inkunga muri ibyo bikorwa byose bigamije kurwanya ubukene. Rero turabashimira, nyakubahwa meya, ko mudahwema kutuba hafi igihe cyose no muri gahunda zose muradufasha. Soza ndagira ngo nanone, nyakubahwa meya, ngire icyo mbisabira nka Compassion n'abafatanyabikorwa bose dukorana, ko mu bushobozi bwanyu no mu ko dusanzwe dufatanya, dufite ikibazo cy'uko insengero nyinshi dufitanye ubufatanye zifunze, bityo bikabangamira ishyira mu bikorwa rya porogaramu, kubera ko ababyeyi baza hano gufata amahugurwa atandukanye ajyanye n'imirerere y'abana no kwiteza imbere, ndetse n'abana bakaza hano buri wa gatandatu aho bakenera kumva ijambo ry'Imana ndetse no kugira ibindi biganiro baganirizwa. Mu gihe badafite aho bahurira rero bahurira hanze nk'uku, imvura yagwa nk'uku bakanyanyagira, hanyuma gahunda ntizigende neza. Twasabaga rero ko mwadufasha mu bushobozi bwanyu mukadusurira izo nsengero izujuje ibisabwa, mukaba mwaziha uburenganzira kugira ngo natwe twizere ko porogaramu irimo gushyirwa mu bikorwa neza.